Abakunzi ba Rubavu Bayandiseri mukomeze mugubwe neza, turabaramukije turabasuhuje aho muherereye hose, tubifuriza ibihe byiza, ubuzima bwiza n'amahirwe mu byo mukora. Rubavu Bayandiseri tubagezaho amazu agurishwa, ibibanza bigurishwa, amazu akodeshwa, amaparitema mu karere ka Rubavu. Ubishaka rwose, ushaka kimwe muri ibyo uratugana tukagufasha cyangwa tukabikora kandi neza. Abo tumaze gukora nabo barabizi, turanga ibintu dufitiye amakuru kandi ko twamaze kumenya neza ko nta kindi kibazo, ibyangombwa biba bihari bisobanutse, tuba duhari nta kibazo. Waduhamagara rero kuri izo nimero zacu ubundi tukakurangira. Uyu munsi rero hari abagiye bavuga dushyiraho inzu ziri hejuru ho gakeya, mwagiye mwerekana n'iziri ku biciro bitoya biciriritse. Iyi ngiyi twabazaniye ishaka miliyoni 15,500 z'amanyarwanda. Ni inzu itarangiye neza ariko iri mu kibanza kinini gifite metero 20 kuri 30. Ni inzu urabona irafunze, umuzenguruko, irimo amazi, ifite amazi, ifite umuriro. Ubwo ibiri kubura nawe urabibona, ni ukuyikorera amafinisaje ikarangira. Iri mu pariseri nini cyane, metero 20 kuri 30, urumva ko ari hanini. Ku ruhande hari n'ahandi wakubaka rwose andi mazu yo gukodesha uramutse ubishaka. Ni inzu rero igurishwa ayo mafaranga tubabwiye, miliyoni 15,500, iherereye mu karere ka Rubavu, mu murenge wa Rubavu, muri santere ya Byahi cyangwa se kuri Buhura abahazi. Inyuma ya sako ihari, hari umudugudu uhari wubatswe amazu meza cyane. Inzu nayo niyo iherereye, ifite ibyangombwa byuzuye. Uyishaka rwose cyangwa se wumva uri interese, waduhamagara cyangwa ukatwandikira kuri WhatsApp cyangwa ukaza kutureba i Rubavu aho dukorera rwose, tukagufasha tukaguhuza na ba nyirayo mukagura. Ni inzu nziza ikomeye cyane kuko nk'uko mubibona, uyikoreye finisaje, ukayishyiraho imireko, ugasiga amarangi, ukayikora neza. Ifite ibyumba 5 na tuwarete 2 na salo na saramanje. Ushaka washyiramo, kubera itarangiye wayihindura ugashyiramo n'igikoni cyo mu nzu. Mbese urumva ko ari inzu nziza, ino muri karitsiye nziza irimo amazu asobanutse, abantu bari kubaka amazu meza agezweho. Turabashimiye rero rwose, muduhamagare kuri nimero yacu kandi tubibutsa no gukanda subscribe kuri iyi channel kugira ngo ibyo dushyiraho byose ntibizajye bigucika, ujye ubibona. Iyi nzu rero nk'uko twayivuze iherereye i Rubavu, umurenge wa Rubavu, akagari ka Byahi, muri santere ya Byahi, aho hafi neza inyuma ya sako rwose. Iyi nzu uhita uyigeraho, ifite ibyangombwa bimeze neza. Umugore n'umugabo kibanditseho icyangombwa, nibo bagukorera mitasiyo. Miliyoni 15,500 rero iyi nzu yaba iyawe, ukayegukana. Urabona ko ifunze, amazi arahari, umuriro urahari. Urumva ni ibindi gusa, nta autorisation uri busabe yo gukora amasuku, ni ukugura ibikoresho gusa ukagira, kuko irubatse. Turabashimiye rero rwose, mukomeze mubane nacu. Dufite page ya Facebook yitwa Bayandiseri Rubavu, nawe ushaka uradukurikira, iba iriho ibintu byinshi cyane. Niyo tunyuzaho amazu menshi ashoboka. Ushaka amakuru ajyanye n'igura n'igurisha by'i Rubavu rwose wadukurikira. Ni karibu, muduhamagare kandi mukanda subscribe. Murakoze cyane, turabakunda kandi mukomeze mugubwe neza aho muherereye hose. Imana ibane namwe. Merci.